Imana ishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Turashimira Imana iduhaye umwanya nk'uyu mwiza. Ni umunsi wo gushima Imana kandi turi ku cyumweru, ni umunsi wa 68 wa commanding your day, aho muri mpaye kazi 68 rero turi ku cyumweru, turi kujya gusenga, turitegura kujya kumva icyo Uwiteka atubwira. Imana ishimwe. Hanyuma rero uyu munsi reka dusome hano muri Zaburi ariho dusengera cyangwa dutekera umunsi wacu. Ni Zaburi 94 umurongo wa 12 tugeze kwa 13. Reka tubasome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo Uwiteka ahirwa umuntu uhana ukamwigisha amategeko yawe, kugira ngo umuruhure iminsi y'amakuba n'ibyago, kugeza aho abanyabyaha bazacukurirwa ubushya. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Uyu ni umurongo tugiye gusengeraho, tugiye kubwira Imana ngo Uwiteka hahirwa umuntu uhana kandi ukamwigisha. Hahirwa umuntu data gitare gikomeye, data gitare gikomeye wumva amategeko yawe. Hahirwa umuntu wigisha data ibyo ushaka. Hahirwa umuntu wigisha ibyo data wategetse. Imana ishimwe. Bwana asifiwe. Ijambo rikavuga ngo kugira ngo umuruhure iminsi y'amakuba n'ibyago. Haleluya. Reka nkubwire, iyo Uwiteka aguhanye araguhana akakwigisha, yamara kukwigisha hanyuma amakosa wakoze ntiyongera kuba kandi. Kubera iki? Yakurinze ibyago, yakurinze amakuba, kubera yuko n'Imana igira neza. Haleluya. Reka nkubwire, hahirwa umuntu rero Uwiteka ahana. Abantu bashobora kuguhana bakaguhanira kubera umutima mubi, abantu bashobora kuguhana bakaguhanira kubera ishyari, abantu bashobora kuguhana bakaguhanira kubera ibindi, kubera ko babarushije igikundiro, kubera ko babarushije ibindi n'ibindi. Ariko Imana ishimwe, yavuze ngo hahirwa umuntu Uwiteka ahana, kubera yuko Uwiteka ahana aramwigisha, amwigisha amategeko yiwe, amwigisha ibyo ashaka, amwigisha ibyo ashima, amwigisha kugira neza kwayo. Haleluya. Imana ishimwe. Muvandimwe, reka mubwire, Uwiteka yakwigishe abagira ngo akuruhure, abagira ngo kandi akurinda amakuba, abagira ngo akurinde ibyago, abagira ngo kandi aguhe kongera gutekereza, kongera kuvuga Imana, kongera kandi Imana kuba mu ruhande rwawe. Irabashana rababozana. Imana ishimwe. Muvandimwe, arakubwira ngo kandi ngo kugeza aho ngo abanyabyaha bazacukurirwa ubushya. Reka mubwire ko abanyabyaha hari cyangwa se abadakirijwe hari igihe bakwibona hejuru, ariko Uwiteka yakwigishije nabo ubwabo bigira ku byo Uwiteka yakwigishije, bakavuga ngo ni ukuri uyu muntu yarahindutse, ni ukuri bimeze bitya. Ibuka Pawulo na Barinaba bari muri Antiyokiya, barabwirije, barasenze, bakoze ibikomeye, hanyuma abanyabyaha baravuga ngo ni ukuri aba bantu barasa n'abakristo, nukuri aba bantu barasa na Kristo. Haleluya. Imana ishimwe. Ibyo babwirizaga nibyo babagaho, ubuzima babagamo nuko bwari bwarahindutse, ubuzima babayemo nuko Uwiteka yari yarabigishije, nuko Uwiteka yari yarabahanye, nuko Uwiteka yari yarabahaye kandi kongera guhagana mu mbaraga zayo. Haleluya. Imana ishimwe. Muvandimwe rero aho uri hatandukanye, reka mubwire, tera hejuru, ubwire Imana ngo Mana ushimwe, ubwire Imana ngo Mana urakweguje, ubwire Imana ngo Mana ushimwe ko data witeguye kumpumaraga, witeguye kandi kunyigisha, witeguye kandi kumpa ikindi kirere cyo kukumenya, cyo kukumva, cyo gusobanukirwa. Rakaya ndarabagana. Reka dusenge. Mana urakoze, Mana ushimwe kugiye kutwigisha, Mana urakoze kutishimwe ugiye kuduha data gitare gikomeye. Undi murongo iki cyumweru tujya gusenga, data reka tukumve, data reka tukubone, data reka tubone imbaraga zawe, data reka twumve ubwiza bwawe, data reka tuganirize, data reka twumve kugira neza kwawe. Mwuka wera wawe natubeho, Mwuka wera wawe natuvugishe, imbaraga z'Uwiteka rizibane natwe. Mana gitare gikomeye, yigisha ubwenge bwacu, yigisha data intoki zacu, yigisha gitare gikomeye ducamo. Daye gitare gikomeye, niwe twiringiye, niwe duhamagaye. Rabashana rababozano rikaya narabagana. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Data urakoze, Mana ugize neza. Uyu munsi wacu tuwushyize mu biganza byawe, uyu munsi
wo ku cyumweru uturinde, uduhe imbaraga zawe, uduhe kugira neza kwawe, kugira neza kwawe kube muri twebwe mu izina rya Yesu, amen. Umunsi wawe urarinzwe, Imana iri kumwe nawe. Hanyuma ku cyumweru ni umunsi w'umugisha, ni umunsi w'amahoro muri byose mu izina rya Yesu, amen.